ibiri muri wowe imana iteganya iki ikwereka ko kuvuka kwawe nta ruhare wigeze ubigiramo waje kubwo umugambi w'imana kandi imana ari yagambiriye kugomba kubaho ari yatumye uvuka atari kuvuga ngo nubwo bwa ngo kuwa byawe n'umugore ariko nabwo ari kubwo ububasha bwawe ni ingingo zikorwa ni intanga zikorwa zikavazaza mu itorero turamusengera ubuzima bwe bugarurwa mu buzima aravuga ati ndashaka gushima ati mbaye ntashima ati naba nirengagije iby'Imana yakoze twese mu itorero turamuzi iyo tumure tubona ko hari ikimana yakoze ko hari ibintu Imana yamukuyeho kabisa aravuga ati ndashaka gushima ntanga ituro ry'ishimwe rifatika ndetse nkore pate yuko nashimye haleluya ndavuga ni Imana ihumugisha kuko icyo kintu ni cyiza turagitegura kandi uzagikora kubera amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye mu migabane igiye itandukanye mu ntara zigiye zitandukanye mu bihugu bitandukanye shuje abantu bari Burundi shuje abari muri Congo shuje abari muri muri za Zambia, Mozambique, hose ndabashuje, shuje n'inshuti zacu ziri muri Malawi, Kenya, ndetse shuje n'abari muri Uganda. Imana ibahe umugisha mwese aho muherereye, bakozi b'Imana muri rusange, mbasabiye amahoro y'Imana akomeze abane namwe, akomeze kugira umuhate wo gukora umurimo w'Imana, ababa bakora mu nsengero, ababa bakora ari intumwa, ubwo n'abapotre, abishopu bashubye abandi, bashumba no gukora umurimo w'Imana utoroshye abakorera abakozi b'Imana bakora umurimo w'Imana kuri social media mwese ndabashuje shuje abagore mukomere shuje n'abagabo mukomere mwese Imana muri baho umugisha ndetse n'abahanura bahanurira kuri izi social media mukomere kandi mukomeze urugendo mukomeze urugamba mucike intege kuko ndabizi ko bitoroshye ariko mukomeze n'ubungabane umuhanuzi aterwa amabuye umuhanuzi aratukwa umuhanuzi iyo bisohoye ari byiza baravuga yuko ntibabura ibyo bavuga niyo ari bibi ntibabura ibyo bavuga rero umuhanuzi ntabwo yemerwa n'abantu ahubwo yemerwa n'iyo muhamagaye mwese rero mu bice byose mukoramo umurimo intambara n'amakuba muri muhura nayo umwami Imana barinde abaririmbyi muririmbira Imana abaririmbira mu biterane barimba mu makorali mwese Imana ibahe umugisha ndetse n'abadiyakoni n'abaprotokoli abadukurikiye mwese mufite icyo mukora ndetse n'abakristu muri rusange mwese abakurikira izi social media mukarebe ba shuje abantu bose bari mu madina agiye atandukanye mukurikira ibinyamakuru bya cyangwa se televiziyo za gikristo namwe Imana ibahe umugisha kuko nibyo nabyo muba mwateye intambwe mukageraho rero Imana ibagire neza turiho turaganira ku magambo y'agakiza no kwibuka isi ashimwe cyane we ahantu waciye hari ibintu nabyo ariko umwanzi ashaka kugira ngo agukambure mu byiza ndagukomeje kandi wongere ukomere nagira ngo nkubwire ngo mu bihe muri urugendo tubamo cyangwa ku isi habaho igihe cyo kuvuka hari iminsi mikuru ubundi urebye itatu ku buzima bw'umuntu ariko cyane cyane hari iminsi mikuru ibiri iba kandi buri muntu wese w'umukire w'umukene udashobora kurenga hari umunsi umuntu yagenewe kuvuka inkundu zikavuga mu muryango uwo ni umunsi mukuru mwiza cyane akavuga ati yabyaye umuhungu inkundu zavutse yabyaye umukobwa ubu ni icyuzuzo umuhungu ni igihozo umukobwa ni icyuzuzo ko umukobwa aza kuzuza umuryango aza gu icyuzuzo ni igihozo yamba amazina bakavuga ati twishime tunezerwe ariko abana bose n'umugisha imbere y'Imana hakaba n'umunsi wa kabiri ari wo mariage y'umuntu ariko nabyo ni byiza twambara agatimba nanjye ndafite ubukwe bw'umwana ndera gushingiza mwe mumurikiye nkeneye ko nanjye mumba hafi nkeneye ko mugwerera kuko nta muntu ubukora wenyine ntabwo nanjye ngiye gushingiza umukobwa ugomba kumwerera rero kugira ngo ubukwe buzagende neza rero ubukwe buraba kambara agatimba umuhungu akambara ikote uwo muntu uko ameze kose ahabwa icyubahiro ni byiza kubona abantu bakimbagira ba pare na marene ba fiedone na gasodone bose bagukimbagira ugatangiye kugira amasoni wubika amaso uwo ni umunsi mukuru wawe wicaye ukitegereza ibirori ari wowe
nawo ni umunsi mukuru kandi mwiza. Ariko twibuke ko tuzirikane ko hari n'abandi batawukora, hari umuntu ushaka kandi akabana n'uwo bakundanye bakabana neza, ariko batarakoze uwo muhango kandi bakabana. Bivuga rero niyo mpamvu navuze ngo hari umuntu nawe ushobora kutawukora. Ariko hari umunsi mukuru rero nawe tutarengwa bakora tutanareba. Uwo ni umunsi wo gushingwa kujya gute wo guhambwa wo gupfa. Mu minsi mikuru itatu, umunsi mukuru umwe ugomba no guharanira. N'umwe bakora ureba. Wibuke ko umunsi wavutse ntiwarebaga, uraho urarabye uturimi, aragaragura amaso ariko ntubona. Ariko unejeje abandi. Ni umunsi mukuru wawe ariko unezeza abandi. Hakamusi wa mariage rero no munsi mukuru wawe. Urebesha amaso yawe, ubwirwa amagambo meza, abandi rwa hari umukunzi wawe, undakwica kugira ijambo, marenda kugira ijambo, pare wakugira ijambo, aguprotokora gukoraho, uwo ni wo munsi mukuru mwiza wawe waboneshera amaso. Bwira urubyiruko ngo muharanire kujya ngo munsi mukuru ugere. Undi munsi wa kabiri wa gatatu ariwo urupfu, ntabwo ubureba, nabwo umeze nk'aho undi wa mbere. Aho utandukana na wa wundi wa mbere ko ubuhumirije. Ubuhumirije ipamba mu mazuru, ipamba mu matwi, ahantu hose hari umwenge wabashyize ipamba. Ubuhumirije. Ariko urutandukana na wa wundi ugaragaza ibimenyetso ariko bitari byabo. Iyi minsi mikuru ibaho ariko iyo yose ni igishushanyo gishobora gushushanya ibiri muri wowe. Imana iteganya iki? Ikwereka ko kuvuka kwawe nta ruhare wigeze ubigiramo. Waje kubwo umugambi w'Imana kandi Imana ari yagambiriye kugomba kubaho, ari yatumye uvuka, atari kuvuga ngo nubwo bwa ngo kuwa byawe n'umugore, ariko ntabwo ari kubwo ububasha bwawe. Ni ingingo zikorwa, ni intanga zikorwa zikavamo, navuga ngo ni nka produits zihura zigakorwa mu muntu, ariko nta ruhare mwabigizemo, ari Imana yagizemo uruhare. Ariko uruhare rwa mariage ni wowe urugira. Wowe mwebwe murategura, mugategura, turategura, tugate, mama mutanga ama invitation, tukitwerereza, tuba mudutwere. Aho tubigiramo uruhare. Ariko undi munsi wa gatatu narwara tubigiramo. Kuko iyaguhaye umwuka niyo iwugukuramo. Iyaguhaye umwuka ni kugira ngo va ku isi. Aho ngaho rero niwo habaho kurangira kwawe. Hakabaye kugomba kugira amashimwe mu kanwa kawe. Hakagombye kugomba gushima Imana ikiriho. Hakagombye kutagomba wagombye kwita ku iherezo ryawe mu bibaho byose ukita ku iherezo ryawe. Ese ashimwe cyane. Iyo minsi rero yose nshatse kukubwira ngo utekereze. Tumaze iminsi dushyingura abantu. N'uyu munsi ubwo bagiye kubaho abantu benshi, akeyo karahari, mukubuza urahari, natangiye mbwira ngo abantu zimukomere. Muro murahanura uyu hano ushagwana kuri nyakwigendera bakavuga ariko hari ibindi biba. Wibuke ko umunsi wavutse hari impundu ziriho zivuga, kandi izi mpundu ziriho zivuga mama wawe bamuhaye isombe, bamuha igikoma, yanyoye imbuto, baramwitayeho kubera ko yabyaye. Papa wawe nawe yagiye ahandi abandi bagabo bamuha felicitation, yabyaye. Ariko wowe ntabwo uri no gufata ibere, ntabwo uri ubishobora, ntabwo uri ufata ibere, ntabwo uri ubishobora, ariko byabaye. Munsi wa kabiri baragusomeza karahure, baraguha, ariko uko kaguha ejo aragucapa urushyi. Ejo arongera kubwira ati ntabwo ari byo. Abagutoye kuko barasubira inyuma bavuga ubukwe bwawe bavuge nabi. Barasuragaze. Turabona umuntu utaha ubukwe yamara gusohoka yagera hanze akavuga ngo hari ahantu inzoga zari zihari, hari ahantu ubukwe bwawe bwageze gutyo. Dore uriya mugore aratwite, kwanza uriya munini umukecuru, uriya musore se buriya muciye iki, dore nicaranya. Mbese muri raundi bicayeho ni amagambo, bari mu magambo. Wibuke ko uwo munsi mukuru ni uwawe, ariko harimo indeberezi, harimo indorerezi, hari abaje kureba itagenda, hari abaje kureba keke wakoresheje uko ingana, hari abaje kureba shampanye ugiye kugura, hari abaje kureba dina yawe uko umeze, hari abaje kureba agaciro k'ikanzu wambaye, hari abaje kureba amafaranga ati buriya bukwe pe, ati burimo kashi.
ntabwo yaje kuko wishimye ko washatse yaje kuko aje kureba ikirimo barabara babari ni modoka nibarangiza bavuge ngo uri ya muntu yamushoyemo kaje musi waga mukuru wa gatatu urupfu baragushingura baguherekeza barira abiriza abaje kureba dore barawo hirya gato imiryango ihaguruke ikitari cyavuzwe umwana utaruzi umwana utaragaraga muryango ugaragare muvandi mutigeze ubona ubutazi azagaragara kuko ni igihe cyawe cyo kuva ku isi ukagenda kandi ukagenda hari ibyo usize kera utarabigira ukehibereye nta mahane yaje dushatse twakwita ku iherezo ryacu abaguherekeje n'abaje kuza hagari uko baje kuko kubera yuko bashaka gushingura hari n'abaje baje kureba ibyo usize harabaza kukiriyo baje kureba ibyo usize harabaza bakeneye kumenya uyu nawe tumeze gutya na gutya reka mbabwiye iyo utaragira ishusho nta n'umuntu kwitirirwa ariko baze kugira ishusho umuntu wese arakwitirirwa wapfuye bona bene wanyu uzabona bazana ururabo utarigeze ubabona bazana igikombe cy'icyayi uzabona baza bakodesha imikenyero utarigeze ubona gukurira igikwembe uzabona abandi abafata imipira bakayambara bakambara ifoto yawe batayigeze banavuga n'izina ryawe neza ushatse wakwita iherezo ryawe nakugira ngo baho ku isi ariko byaba byiza nuko bashaka Kristo kugira ngo abashe kukurinda no kubana nawe kuko ubuzima bwawe nta wundi ufite imbabazi usibye Imana Bana amore w'umugisha reka twisomere Zaburi y'ijana na gatatu ku murongo waho tera ku murongo waho wa kabiri haravuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose mutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza Imana yagukoreye igisha umutima wawe kuramya Imana ntuzibagirwe ibyiza Imana yagukoreye mutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose tujye tugera ahantu ukajya kurokora umuntu yikoreye ajye kwitura umuntu ngo wampaye akazi ngo wankoreye ibi mutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yagukoreye byose niba abantu bashimira abantu kuki twa tutashimira Imana yacu Nike ubona umwe ejo bundi arambwira ngo ati ndashaka gushimira n'umukristo wacu ku itorero arambwira ati ndashaka gusashima tabwaze gushima si bisanzwe umuyobozi wa gahunda azaguha umwanya wo gushima ariko aranyira ngo ati ya ntabwo ari uko nshaka gushima ndashaka gukora gutanga ishimwe shimira umuvandimwe wanjye wari upfuye akazuka wari urimo abadayimoni basengeye wo ni umuntu yasenye basengeye yari kubitagura gaseragurikoga yavuye mu gihugu cy'i Buganda mu Rwanda araza aza mu itorero turamusengera ubuzima bwe bugarurwamo ubuzima aravuga ati ndashaka gushima ati mbaye ntashimwe ati naba nirengagije ibyo Imana yakoze twese mu itorero turamuzi iyo tumure tubona ko ari icyo Imana yakoze ko ari ibintu Imana yamukuyeho kabisa aravuga ati ndashaka gushima ntanga ituro ry'ishimwe rifatika ndetse nkore pate yuko nashimye haleluya ndavuga ni Imana iguha umugisha kuko icyo kintu ni cyiza turagitegura kandi uzagikora kubera iki atekereje ko umutima we ukeneye gushima aravuga ngo mutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye tubona abantu basirimba bakabyina hari abantu babyina babyina bahimbaza Uwimana hari n'abandi babyina kugira ngo gusa berekane ko bahageze ntabwo mu nzu y'Imana bakora fanatisme ariko Imana umutima urayihimbaza niba wababariye ibyo wakiraniwe byose agakiza indwara zawe zose yarakubabariye Uwiteka yitwa umunyembabazi yitwa umunyehirwe yitwa rukundo yitwa karuhura yitwa mugiraneza yitwa agira amazina menshi niwe wakubabariye ibyaha yakubabariye ibyaha hamwe warorongotanaga hamwe wibaga ntufatwe hamwe wasambanaga n'urwara sida yakubabariye ibyaha niwe ubabarira ibyo wakoze byose yakora ibyo wibye
Yakobo uburiganya n'ubucabiranya bwawe. Ubugegera bwawe buri mu mutima. Butindi ubugome bwo buri mu mutima yarakubabariye. Yasashimwe cyane. Agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwarwo. Akwambika imbabazi no gukiranirwa neza kikamo. Hallelujah. Yagucunguye agukura muri rwarwo bagombaga kujya. Yaragucunguye akurinda kujya muri rwarwo. Uyu munsi uri muri gereza kubera ubwicanyi bwawe ndabavanyemo abo wishe Imana yarakubabariye. Nubwo ari abantu batamenye ko wishe ariko Imana irabizi ko wishe. Kuko ngo nuwo twanga mwene se n'umwicanyi ariko Imana yarakubabariye. Ikurinda kujya muri rwarwo. Haleluya. Akwambika ikamba ry'imbabazi. Umubabaro yawuhinduye umunezero. Imbabazi za Kristo zo zituma uyu munsi ugenda uriwe. Ntukigenda wiganyira. Agahaza ubusaza bwawe byiza agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubwikije. Wari ushaje uzize ibyaha. Wari warazanye iminkanyara. Wari warazanye iminkanyara. Wagendaga wububa kubera ibyaha ariko Yesu arakuzana agushyira ahakwiye. Haleluya, ndumva nezerewe cyane. Imitima yacu ihimbaza Imana, Imana izaduha ibyo dusaba byose. Umutima wawe nuhimbaza Imana, ukemera gushima nawe igejeje, kuruta kwirwitura imitwaro, uyikoreza imitwaro, izaguha ibyo usaba byose. Yesu ashimwe cyane. Ntukemere Satani agushuka. Ntukemere Satani agushuka, ntukemere Satani akwereka ibitagenda, ntukemere Satani akugerageresha kuvuga ngo mbese ku iki cy'utakibonye bigeze. Ntukemere Satani aguca intege muri ibyo byose. Ahubwo jya uvuga ngo umutima wanjye himbaza Uwiteka ugeze yankure. Haleluya! Mutima wanjye himbaza Uwiteka ku byiza wankure. Mbese hari icyo Uwiteka yakoze ku buzima bwawe? Mbese Uwiteka agukuye ku muhanda? Mbese Uwiteka uribuka kwa gukwa wirirwa gutega. Warawudu agatuza karatunutse gutya. Uri ku Uwiteka kwa kujya gutuye imitwaro yari iremereye. Uribuka ubupfubyi bwawe Uwiteka yagusanze aho uri. Uribuka ubupfakazi bwawe. Uribuka udafite icyo kurya n'icyo kunywa. Uribuka ugenda umundabunda mu mashyamba. Uribuka uri mu mibyuko. Uribuka ujugunywa muri uruzego n'utwarwe nabwo. Mutima wanjye urikubagira. Uribuka wavutse ariko ukaba uyu munsi ukuze ugize imyaka myinshi imvi ari imvi utazi so utazi na nyoko Uwiteka arahabaye. Ntabwo ari kubw'imbaraga zawe, ntabwo ari kubushake bwawe, ntabwo ari kuko wize, ntabwo ari kumuryango wawe, ahubwo ni uko Uwiteka agutoranyije. Uwiteka kumenya icyo urusura mu mutima wawe igushyiraho amahanga, igushyiraho kumuha muzana amahanga. Uyu munsi ukeneye guhabwa ubuzima bwawe, uyu munsi ukeneye guhabwa imibereho yawe, uyu munsi ugiye gucecekesha ikintu cyose kikunaniza, ucecekesha amajwi ya Satani ku buzima bwawe atuma utabasha kugera aho ugera. Uwiteka akora ibyo gukiranuka, aca imanza zitabera, zirenganura abarengana. Haleluya! Ese wagurikiye koko Uwiteka akora ibyo gukiranuka? Koko Uwiteka akora ibyo gukiranuka ku buzima bwawe? Ndagusaba unyandikire. Wandike muri comment. Mwaretse tugahimbaza Imana. Aca imanza zitabera. Watangwa abana uruhuri. Ariko barakuze. Koko aca imanza zitabera. Warenganyirijwe iyo mu byumba. Koko Uwiteka aca imanza zitabera. Ni ibihe birego bakureze. Ugahagarara. Ariko Uwiteka akitamura. Mana yacishimye cyane. Mana yarahabaye. N'ubuhe burwayi yagukijije? N'ubuhe burwayi yagukijije? Uyu munsi ukaba warakize. Nta mpamvu yo gushima Imana ufite? Mutima wanjye uhimbaza Uwiteka. Ntiwibagirwe neza kugira. Ndashaka aho nkurikiye. Ndagusabye, ndakwinginze nce bugufi. Ufate umunota umwe wibuke ikintu Imana yakoze ku buzima bwawe.
ufata umunota umwe wibuka ikintu Imana yakoze ku buzima bwawe kandi kirakare. Iki kintu Imana yakoze ku buzima bwawe ukibuka we. Ukibuke numara kukibuka. Uhita ubona ko Imana ari ikintu yakoze kandi nurangiza. Nyuma yo gushima hari ikintu uri busaba Imana igura. Ah, reka subira makakano wo nkurikiye. Fata umunota umwe utekereza ikintu Imana yigeze gukora. Utekereza Imana yigeze kurenganura. Utekereza indwara gukijije. Utekereza urwobo yakurengeje. Nurangiza ushime. Numara gushima. Umunota wo gutekereza. Umunota wo gushima ni iminota itatu ubundi. Umunota wo gutekereza. Umunota wo gushima. Undi munota wa gatatu tugira icyo usaba. Ndabizi kuzandika. Icyo uri busabe ucyandika. Ndabizi ko numara kucyandika ahantu. Haleluya. Kizasubizwa kuko numva ijwi ry'Imana yavugana nanjye. Kizasubizwa kandi gisubizwa. Ndabizi kuzandika uvuga uti narashujwe. Reka dusenge Imana. Mana yacu. Mana ikomeye. Mana ikiranye. Mana ikiranuka, Mana yo kwizerwa. Uruwiteka niryo zina ryawe. Ndagushime ko ari byo twibutse. Ndagushime ko ari byo twibutse. Ndagushime ku bw'uyu muntu ngo ari byo yibutse. Ndagushime ko aguse akwiwe ashimye afashe umwanya wo gushima. Ndagushime papa ko afashe umwanya wo gushima. Haleluya. Ndagushime Mana. Dore hari azamuye icyifuzo muri kano kanya mu mwanya wo gutekereza no kurangiza gushima afashaka uyu munota agira icyo gusaba. Ndasenze ko kuvuganye nanjye icyo agiye gusaba data ukimuhe kuko yamaze gucika amaze guca bugufi yamaze kwihana amaze kwezwa umuhe icyo asabye Mana. Ndabizi neza kukimuhaye. Ndabizi neza kukimuhaye. Ndagushime kukimuhaye. Ndagushime ko amashimwe yongereye. Ndagushime ko amashimwe abaye menshi. Ndagushime ko abantu bankurikiye ko bagiye gushima kubw'ibyo ngibyo. Uyu muntu ugiye kubahiriza ibintu kuri bitatu. Umunota wo gutekereza ibyiza wakoze. N'umunota wo gushimira ibyo wamukoreye. Ndetse n'umunota wo gusaba icyo ashaka. Kuko ariko utubwiye. Ndagushimira ko umushuje kandi agiye gushima ko aricyo ukoze izina rya Yesu. Amen.